Ariko si umwana wo kwa master none? Umukobwa si njye ari guhamagarara? Yego man, ni wowe ndi guhamagara. Umukobwa si unsanga ko. Ase ubundi rwe, ubundi wowe wazaje ukibera hano mu kigo. Hanyuma se wowe uranzi? Yego rwose, ntabuzwa n'iki se kukumenya? Erega uri n'umwana wo kwa master wacu, uri ikimenya bose. Nuko nyine aba ari ubwa mbere muvugishije, ariko ndakuzi pe. Nuvukana na Karara se? Hanyuma se na Karara nawe uramuzi? Yego rwose, ndamuzi. Undi si wowe witwa nde ko ndeba ntakuzi? Njyewe nitwa Rena, nigana na Karara. Wa Rena? Ahubwo se rwe, ko mbona umeze nk'umuntu ugiye? Cya nyine ngenda agiye, ahubwo reka nigendere, ntabwo nshaka ko mwarimu antanga mu ishuri. Oya rwose rwe, buburetseho gato, buretseho Reka gato. nigendere. Hari ikintu nashakaga Amasaha arenda kukubaza. kugera. Oya, ntabwo biri butinde rwose. Oya rwose rwe, buburetse kugenda ho gato, mbanze nkubaze. Amasaha arenda kugera, njye reka nigende. Oya, umva ho gato rwe. Hmm? Ko Karara atakiza hano ku ishuri, byagenze bite? Ase yaba arwaye? Inde se? Ntabwo tumuheruka pe, umuntu wese ari kwibaza aho yagiye. Karara se? Yego rwose, Karara. Sha nyine njyewe reka nigendere, azaza uzamubona. Ariko ibyo bintu by'ubwoba mubikura hehe? Mbwira, ntacyo uba pe, ndashaka Oba. kubimenya. Ni ukuri ndakwinginze rwe, mbabare. Azaza erega. Ni ukuri mbabara, ndakwinginze. Nyine ari mu rugo Karara, data yamubujije kuza ku ishuri ngo ni ngiye muhungu, kandi umuhungu ni umwana utazamuzanira ibibazo. Kuki? Papa yavuze ko nziga njyenyine kandi ko nzamugirira akamaro nindangiza kwiga amashuri. Ubwo se yabikoze? Ngo? Yaramuziritse se? Noneho ndumiwe. Master ibyo bintu ntabwo yabikora pe, master ibyo Oya. bintu yarabikoze? Oya. Umuntu w'umuyobozi uzi agaciro k'ishuri Reka, akaba reka, yafata ntabwo ari umwana papa. nk'uriya w'umuhanga akamukura mu ishuri? Erega ntabwo ari papa wabikoze, oya, ntabwo ari papa wabikoze, ni Karara ubwo yifatiye umwanzuro. Kandi Karara yambwiye ko ibintu byo kwiga batakibishaka, ahubwo data nawe yaramwinginze, nanjye nashyizeho akanjye ariko yaranze. Ni Karara. Oya, oya, oya pe, Karara nzi ntabwo yakora ibyo bintu. Karara n'ukuntu akunda kwiga. Ni ukuri, ni Karara. Oya, oya pe, ntabwo ibyo bintu Karara yabikora. Yego, niwe kabisa, naho papa we ararengana. Ni ukuri rwose, ni Karara wifatiye uwo mwanzuro. Ahubwo bye bye, urabeho. Aha ngaho, bye, urabeho, genda nta kibazo. Wanakoze kumpa umwanya wawe. None se ubu koko, nk'ukuntu Karara akunda ishuri anatsinda cyane, ni gute yafata umwanzuro wa fake wo kwivana mu ishuri koko? Oya pe, Karara ndabizi ko iki gitekerezo atakigira. Ukuntu ari we mwana wa mbere ugera mu ishuri mbere ya twese, niwe mwana usubiza mbere, niwe mwana uba uwa mbere. Oya, Simbyumva pe, ntabwo birangirira. Ndamukunda, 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 ndamukunda. Imiryango ikadutanya, imikoro akadutanya, gusa ndamukunda kandi nzi ko nawe ankunda. Njye ndamukunda, iwacu bakadutanya, rubanda bakadusenya, gusa ndagukunda. Ndamukunda, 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 ndamukunda. Imiryango ikadutanya, amikoro akadutanya, gusa ndamukunda, nzi ko nawe ankunda. Njye ndagukunda, iwacu bakadutanya, rubanda bakadusenya, gusa ndagukunda.